Uyu munsi nta nyanya se nshyiraho? Nshyiraho. Iyo uzishyizeho bihita bigira, bihita bisa neza cyane. Bihita bisa neza cyane. Ariko ibyo mushyizemo mayoneze neza. Kunda mayoneze. Rero zino positeri za Dushime. Dushime Imana. Cyangwa ari kubagara. Ni gushyiraho ibitunguru hejuru. Dukora ko umuntu aba ari bubirye ari bibisi kandi warangije gushyiramo vinegere, wirinda kubikoraho n'intoki kubera ko iriya vinegere ku ruhu irarurya. Niruriye nawe urabyumva nyine, rujyamo hano mu biryo nawe iragutwika nyine. Yajya mu biryo abantu baba bari kurya nawe bakakurya. Wabaye icyope nyine. Bishobora kuzatuma abantu bamenyera kurya abandi. Kuri Manzi kwambaye neza wampaye 100. Ufite iki? Ryaka. Akunda kwifata mu mufuka. Nyine yabaye umusore. Mpamvu yirirwa afata mu mifuka. Mwaretse kugerageza umwana. Wumva ukuntu bakwihaye mazi. Harya ngo nta 100 ufite? Mfite angahe? Uzabishake. Nzagaruke warabibonye, sibyo? Urabyemeye? Eh? Nta mwana ugira amafaranga. Wowe iki? Ikeretse iki? Niko avuze. Ndetse abantu banini. Nta mwana ugira 100. Ngo nta mwana ugira 100 keretse abantu banini. Niko avuze. Uri kubona yayakura he? Ibintu ni papa wabimwigishije. Kugaterura gutya. Ukumva uri kunuka? Isoko nkatunze ibitunguru kubera nta cyuma mfite kizima cyo koranya kugira ngo mfate ibintu byiza. Salade ariko ukuntu uko yaba imeze kose nyine iba ari salade. Karame. Ari amafaranga napfushije ubusa. Byose mwabyinjije uwo mukobwa ntumbaze niba yariwe cyangwa umunyonzi yaba yamenye ko byabinjije. Zahita zizuka. Umukobwa arangije kwarura. Sawa noneho. Byose ni ukubikora. Ubwo urunyanya ninde urarurya? Ubu nta muntu Karame. Bararureka? Biki? Ntabwo urunyanya bararurya. Rurarusimbuka ruriya runyanya. Hakurya bamubona ariko. Hehe. Ni habamo inka n'umushumba. Hehe. Cyane y'inka. Aho umushumba ujya kubamo hariya ubwo. Ariko arazicyura. Oya. Cyangwa ararama. Niho ziri. Ah, ntayo. Hehe. Aha hakurya. Kera hirya. Eh. Iyi mukobwa ni mwumvira ukuntu byagize. Kugira ngo ni amakaroni. Amakaroni. Ukuntu bwose bwuma. Asa nk'uko nka karoti ukuntu iri. Isazi ku buryo buriya. Ari inyuma yanyu bavuze ngo nyina ndadushyira ngo azahamagara Kandi abayobozi. iyo mwitatoye iki gisazi. Bana we Bubu yari atoragura ibintu. Uragura Isazi ibintu. noneho iyo igeze ku buryo mba numva nahita agahinda kanyica. Ba bandi bahinga hano hepfo. Mayoneze urashya? Ndadushyira mu migozi. Mayoneze. Nyine muzashake Dushatse ikintu twamwereka ubusingo. Yishyireho da. Nk'uyu. Kugira ngo Mayoneze njye ntabwo ndi kugira buyishyire. ngo Kugira ngo nyine atazabareka. Gafata gakeya ngashyiraho hano hejuru. Umwana se baramujyana. Umwana se baramujyana. Baramujyana wowe. Uzajyana mama wawe. Uzajyana mama wawe. Abayobozi batangira. Abaturira. Manza ni akayiko gato k'isukari. Isukari. Eme. No. Hari ishusho se yageze urabona? Hano. Dore ubundi salade aka kanya ntumara kuyikora ntiyemerewe kurenza iminota 40 hano. Kugira ngo nawe ujye hariya. Kereka iyo ufite firigo. Ujya ku ishuri wisanduye. Iwanyu. Ejyana na siteta ari murasa. Kubera twese turi inzobe. Uri umugome burya. Ngo sha. Twese turi inzobe. Urumva Oya. umukobwa udashyigikiye. Urashaka kwifotoza? Oya, ubu babyanze. Manze gerayo. Kandi nawe ari kugeraho. Kugira ngo ni Gerayo. mugufi. Genda mama akubwire. Oya. Yajyamo ku ruhande. Ntabwo yemerewe kujyamo umwana. Ntabwo kujya gukigereza. Manzi ntiwemerewe kurebamo hariya hantu mbabarira rwose. Wakahise nyine? Shaka kunsitara mwana uzamenya. Manzi. Irunguruka urubyiruko. Nzagutera. Manzi ntabwo ari nta kintu gishya. Kereka iyo ngira nk'ishashi ariko kubera ko nta mutuku urimo mwinshi ntabwo ari ngombwa. Ugiye kunyonga? Undi ni injeneri. Ukaba wiyanduza. Ntusa icyatsi. Injeneri. Gasi ujya kurigira ute? Agiye kuribika. N'ubundi naryo ryuzuyeho icyondo ahubwo. Turishyire hano harimo ibyondo. Uzi icyondo uri gushyiraho? Nihaza abana barabicungiramo hano noneho icyondo nimara. Ni umuntu. Wa wundi. Wo ku meza. Abantu bakuru biba bishekeje. Iyo umuzungu agahita Ni abyataka. ibinyabazungu na. Kaba harakomeye. Hajya hano bari guhirimana n'ibyumbati n'ibijumba. Mu gihe bari guhirigitana n'ibijumba n'ibikene. Ok, akifatira bino akafata n'umuceri wiwe. Agapuriza. Iyo ni mama wese kereka uri bunywe icupa ryose ukazaryimarira ari wenyine. Ry'iki? Ya vinegere. Rigata. Hari umukobwa rigata Rigata nawe. Ngenera urya. Ifoto nawe ugendemo. Rigata bose babireba nari. Ukuri kunyingiriza se noneho n'uwenda Imana data yigiriyemo wese wese. Cyangwa nyiragacupa. Araryama noneho aranasinzira. Njye icyo kinyarwanda banza. Iki kinyanya kugikuyemo kimwe. Ikindi. Abe yishe dizayini. Bayita ganishi nta muntu ugirya. Iyo ni dizayini. Birimo nk'umutako gusa. Ugiye kuyita imbwa na munuza. Oya nta kindi kintu byabamo. Ugiye guterura ibyana gutyo gusa. Di kamera. Uri kubigira bito cyane. Nawe ugendemo.